Muri kumva ikiganiro My Saturday kuri Radiyo Icyizere. My Saturday, umunsi w'ibyishimo no kuruhuka. My Saturday, the day of joy and relax. Marvoni. Tubahe ikaze mu kiganiro My Saturday kuri Radiyo Icyizere. Ngira ngo mwatangira mwibwira abakurikiye ikiganiro kugira ngo bamenye ngo ni muntu ki tugiye kuganira. Hanyuma rero umwanya ni uwanyu. Ku izina nyetape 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 lilo. Yeah. Numva ari uko ni Beruro uherereye i Nyanza, ubu ngubu niho ndi gukorera umuziki wanjye. Ndi umuhanzi w'indirimbo za sekira. Yego. Ariko na gospel nanyuzamo nkayikora, ntabwo ari ibintu mbujijwe. Yeah. Okay. Hanyuma Beruro, kuki wavuze uti njyewe ndashaka kuganira n'itangazamakuru ryo mu majyepfo? Niyo mpamvu aguteye kuba wavuga uti njye ndashaka kuganira nyine n'itangazamakuru muri rusange? Mu by'ukuri ikintu kintera courage zo kugira ngo nganire n'itangazamakuru, kuko wenda n'abafitanye umubano nabo uhambaye, ahubwo no kugira ngo ibihangano byanjye bibashe kugera kuri benshi. Abo twegeranye n'abandi n'inshuti bo barabimenye, ariko se naribashije ndavuga nese uri kure we byagenda gute kugira ngo amenye yuko ndi umuhanzi, abashe kunshyigikira, mbese binyuza muri ubwo buryo bwo. Niyo mpamvu yo kuganira n'itangazamakuru, kuko nzi ko ari urumuri rumurikira rubanda, navuga muri ubwo buryo. Yego. Hanyuma Beruro, tukiganira, kariyeri ya muzika wayitangiye ryari? Ese watangiye ukora solo cyangwa waba wari korali waririmbagamo, noneho nyuma ukaza kuba watangira kuba wakora umuziki mu buryo bwa solo cyangwa se ukora umuziki ku giti cyawe? Nk'uko nabikubwiye ngitangira, ni impano. Impano rero navuga ngo nayikuye muri korali cyangwa se ngo nayitoraguye ahangaha. Ni ibintu byanjemo. Wenda navuga ko korali yamfashije kugira ngo ijwi ryanjye ritungane neza, cyangwa se menye ijwi naririmbamo niri, uburyo nakongeraho ni, ariko impano yo yatangiye kuva kera. Yego. Korali rero ziza zidufasha mu ijwi cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hanyuma kugira ngo umenye ko ufite impano byaje gute? Ese byaje vuba cyangwa se hari igihe wagiye ukora ibikorwa bigiye bitandukanye abantu bakakubwira ati kabisa ufite impano, bakaba bagufasha kuvumbura iyo mpano, cyangwa se wowe ubwawe niwe wumvise koko muri wowe wifitemo iyo mpano yo gukora umuziki? Uburyo urakoze kubaza icyo kibazo. Uburyo naba naramenye ko mfitemo impano, nabyiyumvagamo ndirimba iz'abandi, ariko kumenya ko noneho nanjye ubwanjye nshobora kuririmba izanjye byaturutse ku, navuga nko kwandika ibisigo. Kera nakundaga kwandika ibisigo mu Cyongereza, ibyo bita poems. Yego. Ubwo buryo rero nibwo nagendeyeho, nandikaga ibisigo byinshi cyane, nkaganiriza n'abafurere banjye, naje komerezaho, bikomeza gutyo, nza kubona yuko nyuma y'ibisigo hari ubundi buryo nakwandikamo noneho. Yego. N'indirimbo, murabizi ko indirimbo zandikwa mu buryo nk'ibisigo neza neza. Aho ngaho rero niho nahise mbonera ko no kwandika indirimbo mbishoboye, hanyuma nkajya nandika izo nshoboye kuririmba. Apana kwandika nandikira abandi, ahubwo nkandika indirimbo mbasha kuririmba. Bitangira gutyo, nibwo naje kumenya ko iyo mpano nyifite. Vuga ngo indirimbo ndirimba ndaziyandikira kandi nkanafite no mu ijwi ryanjye, kugira ngo kubaza kuzumva cyangwa se n'abazumvise bumva ko ari indirimbo ziryoheye amatwi, wumva ko koko hari impano, apana ibintu byo gukora. Hanyuma kariyeri ya muzika uyimazemo igihe kingana gute? Nakubwiye ngo impano kuva nkivuka, ariko wenda navuga ko mu buryo bugaragara. Ndavuga kuva wafata icyemezo cyo kujya muri studio ukavuga uti ngiye gusohora igihangano cya mbere wagisohoye ryari? Igihangano cya mbere nagisohoye nkimara kurangiza. Wenda hanyuzemo umwaka kubera iriya corona yahise itangira muri 2020. Ariko 2021 ni umugambi nari mfite muri 2020, corona irabyica, ariko 2021 mbona ko corona nta gahunda yo kurangira, ndavuga nti reka kariyeri yanjye nyitangire itarazamo inshishi. Ubu tuvugana magingo aya umaze kugira indirimbo zingahe? Ubu tuvugana kuri YouTube channel yanjye abantu bajyaho bakareba, rero maze kugira indirimbo 4, ariko iya kane video yayo ntiraza, iri mu nzira, ahubwo nararagira n'abantu kugira ngo batangire bitegure muri iyi weekend igiye gutwika hashye, irabije rwose. Indirimbo maze gusohora zifite amajwi n'amashusho, zifite amashusho zose zifite, ni mu buryo bwa video lyrics, abantu barabizi neza ntabwo zuzuye. Yego. Hanyuma abahanzi, ariko akantu gatoya, yego, iyindi igiye kuzayo ifite noneho amajwi n'amashusho byose biri kumwe, bayitegura rwose muri iyi weekend. Hanyuma tukiri mu buryo bwo kumenyekanisha ibihangano byawe, hari uburyo abahanzi, abakunzi bawe cyangwa se abantu baza kumva kino kiganiro baza gukunda ibihangano byawe bakavuga bati ese ni gute dushobora kuba twabona ibihangano by'uno muhanzi? Ufite social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga, cyangwa se hari ama station cyangwa se ama FM, ama radio FM, hano ku Cyizere indirimbo yahageze. Hanyuma hari nkomeza kukubaza, hari imbuga nkoranyambaga indirimbo zawe zaboneka, cyangwa se hari ama stations cyangwa ama radio indirimbo zawe waba warazijyanye ku buryo bavuga ati reka izi ndirimbo tube twazisaba tubashe kuzibona? Ku bijyanye na social media nkoresha, ndayikoresha Ayman Joki Derulo, Ayman Joki Derulo, ari kuri YouTube channel ni Derulo, wongeyeho imwe Derulo imwe. Kuri Instagram ni Joki Derulo, no kuri arizo ngizo. Yego. Izindi WhatsApp, niba wenda zaba WhatsApp namba yanjye wenda nkaba nayitanga, nta kibazo, niba wumva bishoboka ushaka kuyitanga ntacyo bitwaye. Wenda kuwaba ashaka ubufasha cyangwa se no kuganira bisanzwe, WhatsApp namba yanjye 0 7 8 5 4 1 4 5 2 5. Yego. Ku bufasha cyangwa inyunganizi, tugasangira ibitekerezo, apana ba bandi bazo bavuga bati mu intege, kimwe abantu bashyigikira n'abantu bashyigikira no mu bikorwa, ubundi umuziki w'u Rwanda tukabyina. Hanyuma rero tugana ku musozo kugira ngo dukomeze n'izindi gahunda za radio Icyizere cyangwa se by'umwihariko muri kino kiganiro My Saturday, ni iki wabwira abagukurikiye cyangwa se wabwira abakunzi bawe muri rusange? Murakoze. Ikintu nabwira abakunzi banjye, mbere na mbere ndabashimira. Yego. Ndabashimira kubw'uko bakomeje kunshyigikira na igihangano cyanjye kigejejeho, bakanyereka ko bakireba, bagikurikiye, bakabikora. Ndabashimiye rwose nivuyeyo, ndetse n'umuntu utaraba umukunzi wanjye ndagira ngo mushishikarize ko umukunzi mwiza wakundana nawe tukagera kure. Yego. Ikindi nabisabira, basaba yuko bakomeza gushyigikira umuziki w'u Rwanda, kuko benshi. Yego. Benshi utunze. bimeze, cyangwa se hari na benshi bawukora ugasanga bahagarariye igihugu cy'u Rwanda mu mahanga, bakakirepresentinga n'ibindi byinshi. Ibyo byose rero ntabwo byabaho abafana tutari kumwe. Hanyuma rero twemere tugushimire kuba wemeye kuba waganira natwe, ukavuga uti reka nze nganire na radiyo Icyizere, by'umwihariko muri kino kiganiro My Saturday, mbashe kuba nabagezaho ibikorwa byanjye by'umuziki. Ni ibintu byiza cyane, ni bumwe mu buryo bwa promotion kandi bwiza bwo kumenyekanisha ibihangano. Ndabizi ko hari abahanzi bajya bakora indirimbo bakagenda bakazishyiraho bagaceceka bagatuza, ariko reka tugushimire kuba wagize uwo mutima, ni ukuri kabisa, courage. Thank you very much. Kandi nanjye ndabashimiye by'umwihariko naragiye icyizere kubw'uko mwagize ubushake bwo kuntumira, nkabasha kuganiriza Abanyarwanda, nkababwira icyo nshoboye, nabo bakazanyereka icyo bashoboye, banshyigikira, bangira inama ndetse n'ibindi. Ni ukuri murakoze cyane, namwe Imana ibahe umugisha. Okay, kabisa, ugire ibihe byiza cyane, Imana ibane nawe.